Hanyuma bakayiha Nshaka kujya muri comedy kuraha. Muri comedy nawe uzikora? Mba nzireba. Urazireba nk'izanu. Kanyombya. Kanyo ayo ubundi. Seburiko. Seburiko. Na Fatuma na Fatima na Nyama. Ariko se bakunzi banyu, nimudufollowinge, ntutambuke kuri iyo video udakanze subscribe, hanyuma udufollowinge, ushyigikire bano bana. Ewana, ndumva barimo neza. Hanyuma se ubu intego yawe ni iyihe? Nanjye ni uko nzakora nkabaho nkagera mu cyiciro cy'abandi. Urashaka se nko kuba kandi mu bakomedi uzi mu Rwanda? Nshaka kuzaba nk'abakinnyi ba filime. Umukinnyi wa filime. Ariko se ko numva uri kuvanga ibintu, ubu uzaba umukomediye, uzaba umufilimiste, urumva byose uzabikora se cyane? Byose nzabikora. Hey, okay. Mana yanjye, aho rero unyahamagarira umuchéri wawe. Njye rero ndigendeye, mana yanjye. No. Kanda subscribe nimba utarayikanda, konde comment, kwande share, hanyuma udukurikire, udufollowinge. Ciao ciao. Jesus! Bye.